umuntu utarizeye Kristo nk'umwami n'umukiza we nazajya mu ijuru. Wemerewe kwisubiraho ku gisubizo watanze, ariko apana guciraho comment. Oya kandi mfite impamvu ngiye kubabwira. Ni yego cyangwa hoye? Uze nazabona ijuru nazaba. Nazajya mbere musomere neza. Umuntu utarizeye Kristo nk'umwami n'umukiza we, uwo muntu ntazajya mu ijuru. Bivuze ngo mbere yuko Kristo azabantu bapfuye bose bazajya mu ijuru. Ubwo ngira yego cyangwa aho yazi yari aho ya ikibazo turi gushakira ibintu kure. Wowe ntabwo Kanyombya yagukubitiye mu kiganiro cyawe? No, Kanyombya Kanyombya ntabwo yuzuye first of all. Kanyombya yagukubitiye mu kiganiro cyawe? Bro, that's my grandpa. Ntabwo yuzuye. Ariko n'umwana wanjye ndajya nkubitiye. The Choice Live. Umutima w'Rwanda abona bya bindi ukunda by'amabara hari ibyo mwahuje. Ibyo mwahuje. Ni umutumirwa ariko w'icyamamare. Umeze neza rwose. Ufite dread. Ubwo we ntekereza ko twatuntu bajya bavuga ku bantu bafite dread atadufite. Tambwira ko bijyanye n'amazi. Kunywa. Ari hydrated uko bigaragara. Yambaye neza cyane. Ni umujene ejo bundi ku cyumweru banshinjije kuba umukwaferi wanjye. Ahishe byinshi. Urabyibuka? Ugeze aho bibera none. Clapton Kibonke avuze ko umukwaferi wanjye ngo ahishe byinshi. Ni umukwaferi w'uyu mutumirwa rero nawe ashobora kuba ahishe byinshi cyane. Ku byerekeranye n'ibyaka ni umupasiteri akaba ari umunyarwenya akaba ari n'umwe mu bantu bakora ibikorwa bya n'umufiantropist. Ubwo bisobanura gute? Bakora ibikorwa by'ubugiraneza humanitarian n'ibintu by'amacharity n'ibindi n'umupapa w'abana ngira ngo bagera kuri bane cyane. Hari Marie akaba aba muri Leta Zunze za Amerika nubwo ari umunyarwanda. Uyu munsi rero hari i Kigali muri The Choice Live tuguhaye ikaze Ramjan Jufu. Pasi tutabishyizeho nta kintu buvuze buriya. Bihereyeho ariko. Hey, ariko none ugiye kumwita mbese akunda pasta kuruta uko nakuvuga n'ikaze comedian. Pasta salad cyangwa pasta y'amakaroni. Le pastel cyangwa pasta. Indimi nabo murakoze cyane. Philipita akoze aka introduction keza cyane ndumva nk'uko ari kumbwira ko muha umugisha. God bless you man. Ngaho se binkorera umugisha kuba mu mufuka. Ibyo bintu yarabivuze. Umugisha uba mu mufuka bro. Oya, ibyo bintu ariko ntubisengere kuri Ramujani. Yaravuze ati ngiye ntabwo amatama masa ntasabiri nk'igisigati. Ibyo nyine ndikubwira ngo ntugisengere. Ramujani yaravuze muri James Comedy aravuga ati ngiyewe ntandukanye n'abapasiteri bakubwira ngo Imana iguhe umugisha ukagenda gutyo gusa. Ati ngiye ngo blessing mu buryo bw'umugisha no mu buryo bw'amafaranga. Sinaho ko najura yamara. Haleluya. Amen. Spiritually, emotionally, financially, ntabwo ugenda uko waje rwose. Na financial aho niho nkunze. Iyo financial se iri mu madolari mu manyarwanda. Abanze kuguhemba bihoye iki? Roho nzima mu mubiri muzima. Taha na none. Usi data, murasa neza pastor. Ntabwo natunguwe n'uko wabaye pasiteri njyewe. Aha. Ya, kubera ko ndakuzi mbere hose wari umukozi w'Imana. Ndetse ufite abavugabutumwa benshi mwagiye mukorana cyane cyane no gusemura. Ni ibintu Ramujyane yari azi, kandi gusemura ijambo ry'Imana ntabwo ari nko gusemura bisanzwe. Bisaba ko ibyo bintu nabyo ubyumva, kandi n'uwo muhamagaro ufite, kuko hari ibyo pasiteri avuga mu buryo bw'ubwenge ntubimenye, ariko umwuka ukagusobanurira cyane. Na vocabulary zo mwibuka mana zirakomeye. Maburiya hariya Yesu yavuze ati imbuto zimwe zigwa ku kara, ubwo mu Cyongereza wabivuze wamenye ibyo ari byo. Ramujyane ahita abisobanura. Urumva rero Ramujyane Joshua rwose ni umwe mu bantu nishimira iterambere ryabo. N'impinduka zagiye zimubaho. Uraba utari kubivugishwa n'amafaranga wemerewe? Ubwo ni ukuvuga ko ari bwongera umubare. Iyo urebye kuva ku Banyagasani we na Clapton Kibonke barya amavoka, uyu munsi akaba yicaye ku butaka bw'isezerano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amen.
n'umudamu n'abana uyu munsi abantu benshi bagiye muri za Amerika twarahebye ko bagaruka ubutaka bw'isezerano se muri muri Canada eh muri Amerika na Amerika Canada nayo iba muri Amerika niho bwimukiye Canada nayo iba muri Amerika so urumva rero uyu mugabo rwose n'umugisha kuba turi kumwe nawe umugisha rangiye kuba ndi hano ni byagaciro agaciro ya mbere maje ni mu rugo abahakora inshuti dabaye mitangazamakuru ariko biranshimisha cyane yuko yongeza ahantu nkasanga muri bike byakozwe biracyariho atari uko ari igitangaza byacitse ahubwo ni favor ituma umuntu akomeza kwicisha bugufi akanakora akakomeza gukora kuko buriya iyo ukoze ikintu kikabura ntikigaragare icyo gihe nyine nawe nta zindi mbaraga ugira zo gukora ariko n'umugisha cyane kuko muri The Choice ari ku isibo nshimye cyane ko Phil Peter ajya uhumeka umwuka w'abazima muheruka nko muri 2004 tuturuka kera umwaka ushize twarabonanye ariko Phil Peter ntabwo duheruka kwicara ngo dusangire tunaganire nibyo akubwira ngo duherukana kera kugira ngo dusangire umujyanama mwiza mwiza cyane ndabyibuka ndagutangira Durham Junction twaricaranye mpereza hafi amasaha sinzi nabyibuka amasaha nk'atatu namusanze iwe turaganira mugisha inama he blessed me go ahead man the sky is your limit hari ahantu nabaga najyaga nkunda kwibuka umupasiteri watubwiraga ngo ikibazo ntago ari karitsi ubamo ikibazo ni kiri mu mutima wawe eh iyo karitsi uso imagine karitsi eh amba kazi amba hanari ubona pita hamubera ni wagira ngo ni nyamirambo se oya niso batara hageze ubu bari batara hageze cyacyo giye kubanza Brenda ataravuka ayo cyo kerekani bari nyina wamuzanya mutwi cyangwa wenda ukaba ari uruhare wagize kera ariko ye kuvana imbere kandi nagiye gutera ibyo 2011 12 imbere ni nyuma ni kera kabisa ariko ni kera ariko namujwa nabahe banyamakuru zibakubitiwe mu kiganiro cyabo bakubitiwe mu kiganiro cyabo umuntu bakamukubitira mu kiganiro cye kabisa live inkoni mu Rwanda kuri cya kinyamakuru nkivuga itangazamakuru cyane uyu munyamakuru kubitwa umunyamakuru wakubitiwe mu kiganiro story ya Tom Close na DJ Adams ntabwo ariko barwanye oya babwiranye nabi nta n'umuntu wakubise undi ari ahubwo ikibazo turi gushakira ibintu kure wowe ntabwo kanyombya yagukubite mu kiganiro cyawe no kanyombya ntabwo yuzuye first of all kanyombya gukubitwa nta n'umuntu ngiye bro That's my grandpa. Hey. Ntabwo yishe. Ndera. Ariko n'umwana wanjye ndajya kubita iki? Nusa. Umunani yakoze ikiganiro. Amaze kanyomya ngo none se ngiye n'icyo ko. Ikiganiro tugana n'umwana. Ngiye n'umwana yawe. Eh muri kuganira. Tugana kagutuka kanyomya n'uno tuzuye. Namunani yabajije kanyomya ngo n'ibiki ngo n'ibiki ukoze? Kanyomya ati byo nkoze si ikindi. Ngize gutya pa. Abasubiza. Wapaza kikoso kugira ngo nivuge. Come on. Nagiraga ngo ubivuge ibyabaye. Oh no birasiye bivuga birankomeretsa cyane actually. Oh yes. So I was the boss of the show. Nzanye umuntu atajya kuntera inkonje. First of all. Ese bya tipe mu mute. Kugana ariko ni muri style ze zitwemeza. Which is crazy. It's not like ni mwe muri style yo gusetsa abantu nko mu comedian. Nanyo bya gukubisa. Grandpa I love you. Iri abari punchline. Yo, iri punchline muri comedy. Birarata umunsi ufata icyemezo cyo kuba pasteur. Byari byagenze gute niba wibuka uwo munsi sa no tujyana. Actually umunsi ndumva ngo ni offer nabonye. Nize théologie, mfite licence muri théologie. Ndabyiga mu Rwanda ndasemura buri church nkabikora nkavuga ivuga butumwa. Ariko kumuhamagara ngo mbe kuki kugatuti mbo kuruhime mbe pasteur nabanje no kubyanga kuko to be honest ntago numvaga ko Imana yanampamagara nize theology kugira ngo amen navukiye mu muryango wa Kristo mama
papa wanje yari umishionaire ari mu Kristo mama wanje numu adepe ni murakuriye so kumva kwiga bibiliya numvaga ko ngiye kwiga nize biblical studies biblical studies ariko harimo deep theology harimo counseling harimo christian education n'ibindi ariko nabyiga kugira ngo nsabeshye ari bourse ari by'ubuntu ntabwo nari kubyishyura ariko nshima imana ko ari yabengejejemo urumva rero bigeramo bigeramo maze kubona degree niho nagiye kwiga ibindi bintu nshaka ahubwo nashaka ntabwo nabikoresheje ahubwo ibyo imana ashaka ibyo wize ushaka ni ibihe nyuma yo kwiga nize nize acting na comedy so ndabyiga warabyishyuriye narishyuriye ariko ntiyakiburi kumarira abantu ariko niyo uri kubwiriza uri ku acting ariko ndikubwiriza ahubwo tuzakora n'abanakora n'ikintu kitamurimo none se si wumva ko ari akazi bamuhaye akabanza no kukanga kaje kumujyaho ubu yavuze ngo umuhamagaro umuhamagaro ntabwo wihamagara baraguhamagara ikindi hari umuntu wakubonye akubwira ati ariko ko dufite offer kandi tubona ko ikwiriye bakubwiye bati dushaka umuntu uzajya ubwiriza ijambo ry'Imana so barampamagaye barambwiye ati we've been seeing you turakubona kandi turabona ko uwo bita international pastor so ugashinga icyo bita international ministries dufite hano ni church nini cyane irimo hafi 450 abarimo abanyamahanga benshi cyane Iranian, Iraq, Russians, African, South American so bavuga ati swage zawe ntabwo bari action cy'ikintu cya mbere cyase ntekereza babwira what guys ni gute mushobora guhamagara pastor mbese gutya for some love why do you need this abazungu rero n'abana beza cyane kubwira ati we value ikiri muri wowe and how you live with the people nicyo baha agaciro cyane not the suit kuko suit nshobora kuyambara imbere harimo n'igisasu cyane ishati cyangwa ishati treats imisatsi ni ikintu nshobora kugira ntogosheje ubundi nkagabaho amayeri nasize ugucomokora ariko se umutima wawe how do you live with your neighbors and n'abandi so abazungu nibyo bareba cyane physical appearance they don't care bareba smartness bareba iki which is I am smart I'm talking to you mwana negotiate inze kumushara of course ari kuba church bara hiring so namahaye na condition nyinshi cyane narababwiye kuko icyo gihe nari ntangiye nkimara kugerayo natangije Ramjan Joshua Foundation why nageze muri Amerika nzi ngo ni paradiso umunsi wa mbere agiye gusenga nsanga umutipe ari kubwiriza mu Cyongereza hicaye abantu ho batari no kumva ibyo ari kuvuga uje nkabona arimo abantu bavuga ikinyarwanda bavuye i Burundi abahe abaswahili bavuga ati sipo sobanuye bavuga ati ya bazo mubaza imyaka ingahe hano ati imyaka itanu you don't speak English how do you survive boom ID biraje angira kwigisha abantu icyongereza nanjye ndi kugishaka ahubwo so kuki wabikoze mu buryo bwa foundation apana ishuri ngo riri nakwinjiriza hariya kugira gukora ikintu nuko kiba kizwi na leta so ikindi noneho church they have a building they have resources and engineering so natangiranye n'abantu muri church ariko bamfite n'abantu benshi cyane I serve more than 10,000 people wigisha cyangwa se no I'm serving nduvuga ngo hatwatangiye tukishyura eh I'm serving hakora abantu bari hasengera aba immigrant refugees serving so nduvuga ngo natangiye n'igishyongereza nyuma azamo kwigisha imodoka kuko umuntu uri hari utazi gutwara imodoka how are you going to survive so no umuntu waje mushya atazi naho shoppingira nabyo ni ikindi so mfite na equipe ya football y'ibakadra mfite na group ya drama abantu bakora comedy and then ntangira no kwigisha abana b'abanyarwanda bavukiye hariya kubigisha so mfite utwo tuntu twose turi aho just giving back to the community urumva amafaranga mfite ukuntu angana sinzi ukuntu nagiye kubona mbona nisanze muri gurupe ya football ya Ramujani yo muri Amerika actually ubutipe sinzi umuntu wanshyizemo hano rero uri umukinnyi oya ndibyo bakina atari byo kiri ariko turahurira ngo kuri ariko umukino wose usaba ubuhanga ati turahurira turahurira ngo madari magana ni human beings and fail to play football ndo singiye si human na ndimo urimo hey cyangwa sigaye shaka kuyakera wasanga ari pirate yayo nirukana buri munsi ariko ndamuhura mu muntu ahubye ati kuko abana bahariya aba immigrant n'aba refugees abana ndavuga muri
muri rusange iyo bageze hari bashaka kuba abanyamerika kandi ntabwo bishoboka hari n'abantu batari basobanukira ko I'm not a nigger njye ntabwo wenda nabasha kubisobanura ariko mu ijambo ryoroshye n'ubundi ihindwi bwaguriye mu kiraro ntabwo ibyi bwaguye byita byitwa inyana cyangwa ibimasa nibyo bikitwa imbwagura ukabije ariko ntakundi nyine wenda sinzi ari kumbwa wenda ubwo nujya ku bantu ufite uko urabivuga njye nanze ubwo mu bitandukanya gute umuniga uravuze ngo wowe ntabwo uri umuniga the African American You are African American. So umuniga aba base aba akomoka ku bacakara. Abaniga. Kera papa nyageze mu cakara. Yarakandamijwe naha yabashoka yarakandamijwe n'abakoloni ariko ntiyageze ajya mu cakara. So abana nabo bagatangira gutwara wa muco wabari ya. So twiga icyo tubakora turabakaza tukabakura tukabigisha identity zabo. So yo nafashe nakaza abana muri group rero. Bahana ma goals yita kozi goal uvamo nkagukura mu niyo mpamvu bira buri munsi mu group none so babo mwamuvanyemo muti babo nawe rimo physically ari mu Rwanda ariko ndara ariko akitakaje biri muri America genda cyari mu humura waruvuze ko uri pastor kandi wahamagawe bikora nkaha akazi tujya tubona mata itagiye atandukanye pastor evangelist bishop bigenda bitandukanira hehe apostle so nkuvuga ngo pastor ari hejuru abana bose man eh ndahejura bishop harya nindu zishyira muri Thank you. So harama titre tari atari atari no muri bibiliya abantu bashira. Niba ngo apotre. Intumwa. Apotre. Bibiliya muri First Peter it's kwigisha ngo we are the apostles. Royal family, we are the priesthood. We are the apostles. Apostles were sent one n'umuntu woherejwe. Niba fashe ubutumwa nkabujyanira abantu hariya amen apostle. Yeah. So harabandi babyita bakaita titre yabo ngiye ndi apostle kubera ko ndejeje titre ikomeye muri bibiliya n'umushumba Petero yari umushumba n'umu nshingano bamuhaye rindi ntama ntago bambwiye ngo rindi inyuba zose zigiye kunanira n'ukuri kwe zose ni ntama kari ihene niyo mpamvu Wowe wibeshya ko nyi ntama kandi uragiye hehe. Abazinzani babwira ko ari ntama. Nawe aho yarabivuye ati nabeshye. Dore bakanda aho bakomba. Kuragira ko ari kuragira se shaka. Kuragira ko ari kuragira. So ubwo rero titre ya mbere izwi n'Imana ikaba izwi n'umwuka wera nabyo n'umushumba. Ubwo umushumba ko ari pasiteri? Niwe pasiteri. Izindi revera pasteur ubwo nakandi katitre kazamutseho ubwo tubaye abashumba batatu akabonekamo umwe kugira ngo kugwa impamvu za cace ashaka kugira ngo azatugeze amakuru amenye ibijyanye n'ibi akabona titre revera pasteur bishop nubura nawe ni pasteur nuko bafite amacaca arenze abiri atatu Okay. None se urebye mu mirimo yose ukora muri Leta z'Ubumwe za Amerika. Haba ari byo muri foundation, ibyo ngibyo byawe byo kwigisha abantu indimi n'ibindi. N'ubu pastor. Ikikwishura menshi ni iki? Ubu pastor. Ubwo bukwishura menshi. Nkangahe ni babita ari private. Ari hejuru y'amafaranga utarisha utakeka. Ibihumbi Gesinga turebe ngira ngo arahisha ko sikana gesinge ku kwezi n'ibihumbi bibiri by'amadolari byara ku kwezi oya sha ayo nani ku munsi ngo ntago nayafata birindwi make cyane birindwi mu maturo se yaravuze bibiri aho ni mu Rwanda aho wenda nk'ibihumbi 15 ku kwezi wenda Brenda bibiri ni make cyane na 15 ku kwezi you've not even crossed America in your dreams no I don't go in America I don't know what you mean every night okay izo memories zagusu kamjan tubwire ngo biri hejuri ya miliyoni nka 15 hariya bagiye ku nduvuga ngo yugiye ku gusaba amiliyo wabonye offer ko ngenda ngo ngize nabishaka bana baranshatse ariko ngiye nabahaye condition ijyanye no kugira ba supporting na foundation yanjye you know bamperez free transport bamperez accommodation and then the pastor yari muri America ntago yishyura taxes so mfite inzu nagira ubuntu naguze inzu so iyo nzu aba taxi iyo nzu ntago bayakura uvuga ngo barayampa barayansuza umwaka wirangiye kubera iki
igihugu cya Amerika cyagishingiye no vanga gishingiye ku mana bemera aba pastor cyane bemera akoze b'Imana so iyo ni twese amafaranga ayo nayandi so personally no vanga mushumba hariya usanzwe me mushumba asanzwe cyo guhembwa $2,000 byumweru bibiri ku kwezi byumweru bibiri izo benefits zinzi tariho so nje rero amafaranga kenshi sinyambara gutya amafaranga the impact you know the impact niyo mvuga ngo ni make cyane nkayo ayo nshobora kuba mpembwa bampa gutya ajya mu mufuka that's nothing another thing that's a blessing bitewe n'ibyo mba nkora hari igihe umuntu aza akam blessing honestly akameza nk'ibihumbi $10,000 kandi thank you for what you're doing so urumva rero amafaranga hari ukuntu as flowing ariko ikiza ari ya kubaha new talent nungura n'umuntu ucuranga mu rusengero hariya abari full time ari full time kandi ahembwa neza yishyura n'amataxi tuvuge ku byo uri gukora muri Amerika ariko ntitunibagirwe no kuba wagira ibyo ukora mu Rwanda cyane kurimo no kuhaza kenshi ufite ibintu urimo gukora hano mu Rwanda cyangwa urimo kubaka cyangwa wifuza kuzakora yego foundation Ramjan Joshua foundation giye kwifungura already mu Rwanda ufite umunyamategeko kuri kuyinkurikiranira mu kwezi kumwe ndabandangije kubona ibikorwa I mean kuba ndangije kubona ibyangombwa ariko n'ubundi tukadusanzwe dukora muri sekitari y'amashuri kwishyurira abana amashuri abana batoya bakuru kaminuza noneho hakabamo na siporo ndetse n'impano agaciro ubushize tournament nari mfite ma ekipe nafashe ekipe y'abantu leftovers n'abantu batajya bakoreshwa ahantu hose nta hantu batabakata you know hari abana bafite talent but you guys you have bitewe n'aho umuntu yakuriye abwira bari shy akabasho afite impano muri we ariko nta na expressing so twagazi aho guca aho yaya namenye no kuvugana n'abantu siko buriya kuvugana n'umuntu akanagukundira icyo gusabye when you talk ariko akaba n'abandi babitinya how should I start this so abana rero twagiye tuvatora rero tukora ekipe yabo abana bakina mu premier division mu makipe atandukanye tukabahuriza hamwe so kirazakomeza icyo gikorwa cyo kuba ubu ufite ikipe y'umupira hano mu Rwanda ariko ni ukuvuga ngo ni muri pre-season gusa iba yitwa ngo iki Ramjan Joshua Foundation okay ntimuzayirwe ntabwo kabura ngo kongeraho football team RGF ni RGF akenshi nashatse no kugira ngo bahindure n'izina ariko baravuga ati no how iki ekitimu yitwa RGF Ramjan Joshua Foundation okay so nabyo ni ukugira ngo buvugize kuko the thing is ari nabwira n'inama abantu hano uri uzi ko izina ryawe wari banye n'abantu neza ukaba utarabaye igisambo utarabaye umuhemu ribyaza umusaruro ese Amerika ko imwe mu mikino iri imbere usibye soka hari na basketball soka I mean na football y'abanyamerika kucyufata football hariya cyangwa kukina hano wibanda kuri football the thing is narakinye kera really bro nakinye no muri nakinye muri buka mu mirenge se no uri buka ikipe yitwa les stades muzimana les stades ndayiz niyo yaje kuzamo za es kigali les stades niyo yaje kuzamo za es kigali yari hano je je nakinye nari muri uri buka hikeze kuzana ibintu bavuga ngo buri ekipe yose kuba kubifite kadi warakinye kanyankore haguruka turebe yawundi haguruka turebe ubona ko yakinye kabisa haguruka turebe eh yarakinye bro kumbora nta midben ufite na sorry taga bakinye bose baba yifite examen physique ni biswahili aga swaga za football none wewe uje kwa guru Bro, amaguru. Barakinye na bayi bantu mwakinanye ubu ngubu bazwi bigeze gukomera muri football yo mu Rwanda. Micro. Ishiraho microphone, ishiraho microphone. Aruna twarakinanye. Aruna niyo nzima. Kapiteni. Kandi Aruna njye mvuga ngafite imyaka 21. Bro. Kandi bonawe wari muri kadi. Wotse ka Aruna yari muri muri nasari. Aruna yari muri nasari se. Kati yari mu bata. Kat. Ba
wakatinze ari na mwakina nyakuruta cyangwa umuruta ah damuruta arun bro no arun damuruta twari ganye kwa feri wa uzaduhuza ayishabyesha itikabiza ya na kumvisha impamvu wibanda kuri football ngirango ico ni kimwe mu bikorwa urimo gukora ariko hari na movie wari watangiye nzira kize niba ntibuka igeze hehe bo movie rero movie nashatse kugaruka ngirango ndebe niba uvuga butuma byaca muri movie kandi nandi kwesa ndebe nabonye biri kuba bizaba successful ariko binsaba kugira ngo I have to be around koko iyo ni projet nuba cyane I'm an actor comedian some of the guy ubahereza nuza flow kabahereza sen ya ikina ukavuga ati what is going on kandi abantu hano yo bahaye nicyo kiraka nicyo kino ba actors baba bakora kuriya namakosa akomeye umuhaye script ntayikurikije akoze ibintu just because is very known ariko ntari kurikiza amategeko muza mahanga yo gukina nge haryo ni heneye muri movie so munakaza gakina and then ngite no kuri bya bindi yakinye and then agatajya mu kindi kiraka kindi ikindi so I'm trying no ndi rukubyumva hano nsengere kuzamura abantu bafite it doesn't matter uri umukristo ari umukristo ariko ibyo uzakina ikine from your heart you know noneho ubikore according to the book kuko ikintu gihari uri DJ hari principe za DJ hari uburyo indirimbo ivamo akajya mu hari ntabwo ibyo bivuga ngo wakinye plays ya ukunda no there's something there's a behind doing what you're doing ariko abenshi nagiye mbabaza ahamagara ku bande do you believe what you're playing I said hari cyane niki do you remember ya episode okay so my brother, you know, am I changing? Am I building? Or am I wasting my money? So my brother, like, I'm slowing it down. I think we need to keep moving forward. Akora short movies. Kaja mu buryo buri international cyangwa nkakora nizo series. Ariko mvuga ngo I'm going to spend 6 months here. Ya ni sawa cyane gira ngo none na time iri kutujyana twaye natugana ku musozo ariko hari utubazo dukeya hari utubazo duhacaka kubaza none nta kibazo ugahinduka umunyamakuru ndamuje no kuntubiza yego cyangwa hoya very simple yeah oya ntabwo ndi buhagere mu gusakaza ubutumwa bwiza bwa Kristo kuvuga neza no gutondeka neza amagambo bikora kuruta gusigwa amavuta umuntu utizeye Kristo nk'umwami n'umukiza we ntazajya mu ijuru Osh azajya yo wabyumvisha bamwe mu bakozi b'Imana kamadasobaza gatoroje amati yako nabo bwiza aravuga ngo yego cyangwa we nta comment urenzaho reka ngiye nagusomere neza umuntu utarize Kristo nk'umwami n'umukiza we nazajya mu ijuru wemerewe kwisubiraho kugisubizo watanze ariko apana gukireho comment oya kandi mfite impamvu ngiye kubabwira ni yego cyangwa hoye ntazabona ijuru ntazajya mbere umusomere neza umuntu utarizeye Kristo nk'umwami n'umukiza we uwo muntu ntazajya mu ijuru bivuze ngo mbere yuko Kristo azabantu bapfuye bose ntazajya mu ijuru ubwo mbwira yego cyangwa hoye aho yari hoya mujye musomere bamwe mu bakozi b'Imana ni abasambanyi kuvuze ngo abakozi b'Imana bamwe mu bakozi b'Imana bamwe mu banyamakuru ni ibisambo yego tipe wa wembira yego cyangwa hoya bamwe mu bakozi b'Imana ni abasambanyi hoya ni yego cyangwa hoya comment uri gushyiraho ni izi cy'Imana bamwe mu bakozi b'Imana ni abasambanyi amategeko n'amabwiriza birakurikizwa Afrika ikizwa cyane kuruta indi migabane oya gufashiriza mu ruhame si byiza oya none akabazo kanyuma dusoza ndibaza ko nta bindi icyo wita umukozi w'Imana ni iki ahubwo se wowe nturi we genda kubaje nsobanurire igihe ahubwo wowe mwita umukozi w'Imana ukora iby'Imana ishaka kandi wandumira ese ubwo musambanye yakora gute iby'Imana ishaka musa twese twara cumi ntitwabona ubwiza bw'Imana so we are all sinners hindura definition rero ukora iby'Imana ishaka n'ukora iby'Imana idashaka ni umukozi w'Imana the thing is ushobora kuba umunsi n'umukozi w'Imana ejo ntubewe niba wacishijemo ugasambana
I'm going to be able to do it. Yes, ariko ko mushizeho comment babo oya ni bibazo byo byawe basoje ikiganiro wasoje ikiganiro niko bajye kusabira umugisha wowe ujyana n'amafaranga none se nako bijyana to je ndi blessed already that's a spirit yeah amafaranga se afite man ariko kuno meza akureza kure I am fucking blessed. Yeah. No, you don't need to use F word here. Come on, man. You're close to the pastor. You need emphasis. In whose name? Like in Jesus' name? In Jesus' name, you're fucking blessed. Thank you so much. God bless you. Ikindi ari kindi biya. Ntacyo. Sibyo kuzakwifuriza. Bagenda nijoro. Yeah, sibyo kukwifuriza safe flight. Thank you. Yeah, nubwo bamwe mu bantu arekarimo rako twagushiriramo. Akaririmbo. Niye ndirimbo igezweho muri iyi minsi. Kuri wowe. Nta, nimunshirimo gospel nzumva buri munsi. Indirimbo igezweho yitwa Ça va bien. Comment ça va? Yitwa Ça va bien. Niyo muhanzi witwa Kevin Montana ari kumwe na Social Mula. Social Mula arina? Eh. Arahume kwa bazima. Iyo niyo ndirimbo igezweho. The Choice Live.